dushimira Imana ko ari nziza, dushimira Imana ko yabanye natwe ubwo ya nimugoroba dutangira mu iteraniro, tukaba tugejeje mu rukerera ku wundi munsi tukiri bazima, tugishishikariye kumva ijambo ryayo, izina ryayo rihabwa icyubahiro. Rero nk'uko bagenzi banjye babivuze, turi kwiga insanganyamatsiko nziza ivuga ngo Eliya umukuru w'iki gihe. Tugiye gukomezanya n'icyigisho gikurikiyeho, tugiye kuganira mbere y'uko tuganira amagambo, tugiye kuganira nyine tukatonde twicishe bugufi maze dusenge. Data twese uri mu ijuru, uri umubyeyi wacu, uri inshuti yacu idahemuka, aguha icyubahiro. Twandikishije ijambo ryawe, tumenyeshe imico n'ubushake bwawe, kandi ntabwo wariduhaye ryonyine kuko tutari kuryumva, riturutse ubukuru. Wadusezeranye ko uzaduha umwuka wera, umwuka wawe wera akaganiriza abana bato, akaganiriza urubyiruko, akaganiriza abagabo n'abagore, akaganiriza abasaza. Umwuka wera agahabwa rwose buri ngeri yose y'umuntu. Ubwo tugiye kumvira ijambo ryawe ryera, twicishe bugufi. Woye kuba njyewe kuko ntacyo nabona cyo kubwira abana bawe, ahubwo wowe nyine waryandikishije uzuvugane n'imitima yacu, uhereye ku wanjye no ku y'abateze amatwi, kugira ngo tutegurire ubwami bwawe buri hafi. Ujye kutwigishiriza mu mateka, tujye kureba ibyiza maze tubigundire, kandi aho batakubwe tujye guhindukira twebwe, umaze nitumara kubaririza inzira nziza tukabona imbi, tukabona inzira nziza ndetse n'imbi, duhite n'ingeza kubwo icyubahiro cyawe. Tukugire nk'umugisha ubwari n'imitima wacu usanzwe ubigenza, mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Tugiye kuganira amagambo meza, tugiye gusharinga icyigisho, muraza kumbwira niba mukibona. Tugiye kuganira amagambo avuga ngo Eliya yari umuntu umeze nkatwe. Kandi turaganira kuri Eliya wa gatatu witwa William Mirege. Biratangaje, tujya dusoma amagambo y'ukuntu Eliya yabayeho, ibintu yakoze, tukaba hari wenda twagira ngo ni ubundi butwari, tukagira ngo hari wenda ni ikindi kintu yari afite gitandukanye, ariko ijambo ry'Imana riduhamiriza muri Yakobo yuko Eliya yari umuntu umeze nkatwe. Mu yandi magambo, ibyo yakoze, ibyamubayeho, ntabwo ari uko byari muri we, ahubwo byari biri mu Mana ndetse no mu Mwuka Wera. Niyo mpamvu ubwo tugiye kureba Eliya William Mireri, ntabwo ari uko William Mireri yari afite izindi zina rya gatatu wabo bamwise ryitwa Eliya, ahubwo ni uko wa mwuka wakoreye muri Eliya yakoreye no muri William Mireri. Kandi tugiye kubyiga kugira ngo natwe turebe niba twakemera uwo mwuka wari muri Eliya yakoreye muri twebwe, nk'uko icyigisho gikurikiraho kiribuze kubivuga. Ntabwo nigeze ndeba ko mwambwiye ko muri kubona ko nasheringe, ndabibonye. Imana ibahumugishe. Rero reka dutangire. Turatangira twibaza kubera iki dukeneye kwiga amateka. Kubera iki dukeneye kwiga amateka y'ibintu byabaye kera tutahindura ngo dusubire inyuma. Mu gitabo cy'abahanuzi n'abami, paji 158, paragrafi ya kabiri, haranditse ngo ibyabayeho mu mateka yera biranditswe. Nyamara atari ukugira ngo tubashe kubisoma no kubitangarira gusa, kugira ngo tubyige tubwe teriya byagenze gutya byagenze gutya ngo tubisome tubitangarire gusa, oya, ntabwo ari cyo byandikiwe. Ahubwo byandikiwe kugira ngo kwizera kwakoreraga mu bantu b'Imana ba kera kubashe no gukorera muri twe. Nandi magambo, tugiye kwiga ibyabaye mu mateka, byarabaye byararangiye, ariko ntabwo tugiye kwiga ngo Mireri yakoze ibi ngibi ngo tumutangare, ngo tubone ukuntu Imana ikura umuntu kure kandi ikamukoresha umurimo. Ntabwo aricyo tugiye kubyigira, oya, ahubwo byandikiwe kugira ngo ukwizera kwakoreraga mu bantu b'Imana ba kera kubashe no gukorera muri twe, ngo igihe cyose hariho imitima y'abantu bafite ukwizera bagomba kuba imiyoboro yo kugaragarizamo ububasha bwayo. Ntabwo muri iki gihe Imana izakora mu buryo buciye munsi y'uko yakoraga. Amen. Batubwiye ngo ubwo bya bindi bikomeye Imana yakoze ahashize, ntabwo muri iki gihe. Niba hazabaho abandi bantu nabo bafite kwizera, ntabwo Imana izakora mu buryo buciye munsi y'ubwo yakoraga. Mu yandi magambo, ntabwo bizajya munsi, bizaba nk'ibyago cyangwa bibarushe. Ariko Imana yatubwiye ngo niba hari abantu bafite kwizera, ntabwo muri iki gihe Imana izakora mu buryo
uciye munsi ibyo yakoraga. Rero amateka turi kwiga ntabwo ari ukugira ngo dutangare cyangwa ngo dushime abantu, ahubwo ni ukugira ngo uko kwizera kwakoreraga mu bantu b'Imana ba kera kubashe no gukorera muri twe. Nkunda amateka no mu buzima busanzwe, ariko amateka yanditswe mu ijambo ry'Imana aratandukanye, kuko ahandi ushobora gusoma mu bindi bitabo bivuga ku mateka y'umuntu runaka, ariko umwanditsi we akaba yari ifitiye umugambi yuko ari butume uza gusoza ubyumvishe kimwe nawe ugashima uwo muntu ukamushimagiza. Ariko Bibiliya ntabwo ariko imeze. Bibiliya itubwira amateka neza y'ibyabayeho, ahantu abantu bagiye bubaha Imana bakanisha, aho bagiye bacika intege nyine bakagira intege nke za kimuntu, byose bishyira imbere yacu nta kiduhishe, kugira ngo natwe tubashe kubonamo ibyo kudukomeza, kandi kugira ngo amaherezo icyubahiro ntikibe icy'umuntu ahubwo kibe icy'Imana ibasha guhindura. Rero ubwo tugiye kwiga amagambo, reka kwizera kwakoreraga mu bantu b'Imana ba kera kubashe no gukorera mitwe. Ikindi, ijambo ry'Imana yatubwira ngo ibyo byabereho kutubera akabarore kandi byandikiwe kuduhugura twebwe abasohoreweho n'imperuka y'ibihe. Rero ijambo tugiye kwiga reka ribe iryo kuduhugura. Reka dutangire. Ese umuhanuzi Eliya ahuriye he na William Miller? Tuwe kibavuze ngo William Miller ni Eliya wa gatatu. Reka tugiye kubanza turebe muri Bible, niturangiza tujya no mu mwuka w'ubuhanuzi kugira ngo turebe niba koko umwuka wari muri Eliya warabonetse no muri William Miller, kugira ngo noneho tube twatangira kwiga ibyaranze imibereho ya William Miller tubirebera nyine nk'uko insanganyamatsiko rusange ivuga yuko ari Eliya mukuri kw'iki gihe, maze turebe imibereho ya William yerekewe icyo yadufasha natwe abasohoreweho n'iminsi y'imperuka nk'uko tumaze kubyiga. Igitabo cy'umuhanuzi Malaki igice cya gatatu, ngiye gusoma umurongo wa mbere basimba nsoma wa 19 kugeza kwa 21 ndetse nsome na 23. Haranditse ngo, dore nzatuma integuza yanjye izambanziriza intunganyiriza inzira, umwami mushaka azaduka mu rusengero rwe, kandi intumwa y'isezerano mwishimana doriraje, ni ku Uwiteka Nyiringabo avuga. Aha ngaha batubwiye ngo Imana yagombaga gutuma integuza yayo, Yesu yagombaga gutuma integuza ye ikamubanziriza kugira ngo ikore ikintu cyitwa gutunganya inzira, kandi umwami akazaduka mu rusengero rwe akaba intumwa y'isezerano twishimana. Umurongo wa 19 yanditse ngo, dore hazaba umunsi utwika nk'itanura ry'umuriro, abibone bose n'inkozi z'ibibi zose bazabibishima, maze abo munsi uzabatwika bashire, ni ku Uwiteka Nyiringabo avuga, ntuzabasigira umuzi cyangwa ishami, ariko mwebweho abubaha izina ryanjye izuba ryo gukiranuka rizabarasira rifite gukiza mu mababa yaryo, maze muzasohoka mu kinegeye nk'inyana zo mu kiraro, kandi muzaribatira abanyabyaha hasi bazabivu munsi y'ibirenge byanyu, ku munsi nzabikoreraho ni ku Uwiteka Nyiringabo avuga. Umurongo wa 23 n'uwa 24, dore nzabohereza umuhanuzi Eliya umunsi w'Uwiteka ukomeye kandi uteye ubwoba utaragera. Hejuru bari bamaze kuturangira iby'umunsi uzabaho, ariko ubu bahita batubwira munsi ngo mbere y'uko ariko umunsi ugera hari ikintu nzakora, Imana hari ikintu dusezerane izakora mbere y'uko uyu munsi utwika nk'itanura ry'umuriro uzaza ugatsemba abibone n'inkozi z'ibibi, ariko nanone abantu bubaha Imana uwo munsi ntabwo uzabatwika, ahubwo uwo munsi izuba ryo gukiranuka rizabarasira rifite gukiza mu mababa yaryo, kandi abo bantu ba Imana bazasohoka bakinage. Ariko mbere y'uko ibi bintu bibiri bibi, murabona ibi bintu, ndeke kubivuga ko ndashaka rimwe muza kubimbwira, abantu bamwe bagiye kujya mu itanura ry'umuriro, ariko abandi bo bagiye gusohoka bishime izuba ryo gukiranuka ribamurikira, ubwo hagiye kuba icyagataho ngaho. Niba abantu bamwe bahawe ikintu kimwe abandi bagahabwa ikindi kintu, ndagira ngo mumbwire icyo kintu kigiye kuba, ariko mbere y'uko icyo kintu kiba, dore nzabohereza umuhanuzi Eliya umunsi w'Uwiteka ukomeye kandi uteye ubwoba utaragera, kandi umurimo azakora urasa nk'uwo twasomye ku murongo wa mbere, uwo ni uzasanganya imitima y'abana n'iyabase kugira ngo ntazaza kurimbuza isi umuvumo. Sinzi nawe muri kubyumva, ariko niba mutarabyumva reka dukomeze imbere. Aha ngaha turabonye ngo uyu muhanuzi Eliya wagombaga koherezwa nk'uko umubwiriza wabanje yatubwiye ibya Yohana, kandi kuza kwa Yohana rwose kwasoje ubu buhanuzi kubera ko na Yesu ubwe yarabyivugiye. Ariko ndashaka ko ubwonko bwacu bukora neza tukaya ku murongo wa 19 yatubwiye ngo
hari ikintu kizaba hazaba umunsi utwika nk'itanura ry'umuriro abibone inkozi z'ibibi bo bazahinduka ibishimwe ariko abubaha izina ry'Imana bo izuba ryo gucyanuka rizabashya rifite gukiza amaba yaryo kandi bazasohoka bakinagire nk'injyana mu kiraro ubwo niba bamwe bahawe iki abandi agahabwa iki ariko iki bajyaba mumfashe ego ndabona hari abanyandikiye aha hantu hari kuba ikintu mbese ni urubanza ni ugusomwa k'urubanza kuko mu rubanza umwe yatsindishirizwa undi agatsindwa umwe ahabwa ingorane nziza undi agahabwa ibintu bibi ariko reka dukomeze tugende gakeya turaza kubibona rwose uriya mire yahagurukanye ubutumwa yatangiranye ubutumwa bwa marika wa mbere uri bwanditse mu byashuro icyo cya 14 mu wa gatandatu ndaje mbasomeye n'amagambo nyine hasi abyerekana ubwo butumwa buranditse ngo nuko mbona marayika wundi aguruka aringanije ijuru afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose ngabubwira abari mu isi bo mu mahanga yose n'imiryango yose n'indimi zose n'amoko yose avuga ijwi rirenga ati nimwubahe Imana muyihimbaze kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye muramye iyaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko ubu nibwo butumwa Miriam yatangiranye kuko nk'uko tubisoma mu gitabo cy'inyandiko z'ibanze page 182 mu paragraph ya kabiri handitse ngo Mireri ntiyigeze areka kubwiriza ubutumwa bwiza bw'iteka ryose imbaga y'abantu aho yabaga yararitswe hose akarangururira hasi na kuragira ati nimwubahe Imana muyihimbaze kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye ndashaka kwandikira ko ibintu turi kubyumva kugira ngo tubone yego murakoze cyane ndabona twatangiye kubyumva ijambo ry'Imana ryatubwiye ko Imana yagombaga kohereza uyu muhanuzi Eliya akaza mbere y'uko uwo munsi ugera kandi uwo munsi twabonye ntabwo yuko urubanza ruzaba uwo munsi abantu bazabona nyine ingaruka z'urubanza ariko mbere y'uko icyo gihe kigera mbere y'uko abantu bafatirwa uwo mwanzo kuko umunsi ukomeye si umunsi urubanza rwasomwe ahubwo ni umunsi rwaciwe kuko rwamaze gucibwa bikanzurwa wenda akaba atarabikubwira nyine ariko nta kizahinduka mu biba byarangiye rero mbere y'uko Imana ifatira umwanzo umuntu wese uri ku isi yagombaga kohereza integuza igatunganya inzira kubera ko umwami yari agiye kuza maze agaca urubanza niyo mpamvu Miriam yabaye integuza idateguza kuza kwa Kristo hano ku isi nk'uko Yohana yabigenje ahubwo iteguza kuza kwa Kristo asanga umukuru nyir'ibihe byose ngo imanza zicibwe reka dukomeze turabibona neza imbere Miriam yategurizaga abantu kuza kwa Yesu nk'umucamanza nk'uko tubisoma muri Daniyeli igice cya 7:19 handitse ngo komeza kwitegereza kugeza aho bashyiriyeho intebe z'ubwami haza umukuru nyir'ibihe byose aricara imyambaro ye yaga nka shelegi kandi umusatsi we wasaga n'ubwoya bw'intama bwera intebe y'ubwami byasaga n'ibirimo by'umuriro kandi inziga zayo zasaga n'umuriro ugurumana imbere ye hatembaga umuriro uduhumbagiza baramukoreraga kandi inzovu inshuro inzovu bari bamuhagaze imbere imanza zirashingwa ibitabo birabumbuka ubwo umukuru nyir'ibihe byose murabona ko nawe yaraje hari ahantu yari aturutse byari ukuza ko umukuru nyir'ibihe byose nubwo ataraje ku isi ariko icyo yari agiye kuba tukibonye ko batubwiye ngo imanza zirashingwa ibitabo birabumbuka kubw'urukundo rero Imana ikunda abantu kubw'uko yifuza ko umugabane munini uba muri aba bantu izuba ryo gucyanuka rizayashyira rifite gukiza mu mababa yaryo niyo mpamvu mbere nyuma y'umwijima wari umaze iminsi y'isi ubupapa bwarigarurira abantu bubayobya n'inyigisho zabo igihe ubugorezi bwari bwaratangiye kugenda bugarura umucyo mu bantu noneho Imana yashimye guhagurutsa integuza yashimye guhagurutsa ijwi ry'urangurura abwira abantu ngo mubahe Imana muyihimbaze ko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye rero Mireri yahagurukanye ubutumwa bw'ubugorozi bw'ivugurura buteguriza abantu byari bigiye reka tubaze umwuka w'ubuhanuzi mu ntambara ikomeye page ya 266 na 267 haranditse ngo William Miley na bagenzi be bahawe umurimo wo kuvuga ubutumwa bw'imbuzi muri Amerika iki gihugu cyahindutse ihuriro ry'umurimo mugari w'abadventiste aho niho ubuhanuzi buboneka mu butumwa bwa Mike wa mbere bwasohoreye mu buryo butaziguye byari twari tumaze kubona inyandiko za Miley na bagenzi be
zajyanywe mu bihugu bya kure cyane. Inkuru nziza yo kugaruka kwa Kristo kwegereje yamamajwe ahantu hose ababwirizabutumwa bageze ku isi. Ubutumwa bwiza bw'iteka ryose buvuga ngo nimwubahe Imana muyihimbaze kuko igihe cyo gucira abantu ubanza gisohoye bwamamajwe hafi na kure. Impande zose humvikanaga ubuhamya bukora ku mitima, hakumvikana ubutumwa buburira abanyabyaha ubwiye ab'isi ndetse n'abagize itorero guhunga umujinya wenda gutera. Ngo ubutumwa bwa Meri bwabwiraga ab'isi n'abagize itorero guhunga umujinya wenda gutera, kandi twabonye ko hari umunsi uzaza muri Maraki. Rero ubutumwa bwabateguzaga uwo munsi, kandi batubwiye ngo nk'uko Yohana umubatiza wabaye integuza ya Kristo yagenze. Yohana tumaze kwiga icyigisho cya mbere cyatubwiye uburyo nawe umwuka n'imbaraga bya Meri byamukoreyemo. Rero uwo mwuka wakoye muri Yohana ngo niko byagendekeye n'ababwiriza ngo bageraga intorezo ku bishyitsi by'ibiti maze bakingingira abantu bose kwera imbuto zikwiriye abihane. Rero ijambo ry'Imana n'umwuka w'abahanuzi yatubwiye ko Meri yari afite umwuka nk'uwari uri muri Yohana Umubatiza, umwuka wabaye muri Eliya. Ngo imiburo yabo ikomeye yari ihabanye cyane n'imvugo yo guhumuriza abantu ko hari amahoro n'umutuzo yumvikanyaga ku ruhimbi rw'ababwiriza ba rubanda, kandi ahubwo butumwa bwabwirizwaga hose bwakoraga abantu ku mutima. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ntabwo Meri yari afite ubutumwa bwo bumeze nk'ubw'abandi bwo kubeshya abantu amahoro kandi nta mahoro ahari, ahubwo nk'uko Eliya wa kera yabigenje yari afite ubutumwa bwo kubwira abanyabyaha ko bari mu byaha, ariko atari ukubaciraho iteka ahubwo ari ukubahamagarira kwihana. Nk'uko babitubwiye mu cyigisho cyabanje, ntabwo Eliya icyo yifuzaga ari uko abantu bagerwaho n'ibyago, ahubwo yifuje ko Imana yanabahana kugira ngo imbabazi zayo batagera hirya y'aho batarenga urubibi rwa imbabazi z'Imana zigarukira cyangwa igihe, kuko zidashira aho igihe cyabo cyari kigarukiye. Kuko ngo tubizi abandi bo mu majyaruguru bari bamaze kurenza nyine igihe cyo kwihana cyabo maze ahabo ashiraho. Reka dukomeze. Mu nyandiko z'ibanze baranditse ngo turacyareba niba koko umuhanuzi Eliya umwuka wari uri muri Eliya warabaye no muri Viviane Mirere, kugira ngo noneho tube twakubona ko twakomeza mu cyigisho cyacu tujyanye n'insanganyamatsiko turi kwiga. Ngo abantu ibihumbi byinshi bakiriye ukuri kwabwirizwaga na Viviane Mirere, kandi abagaragu b'Imana bahagurukanye umwuka n'imbaraga nk'ibya Eliya bamamaza ubwo butumwa. Urabyumva ko ijambo ry'Imana ritubwiye ngo nk'uko byari bimeze kuri Yohana wategurije Yesu, ababwirizaga ubwo butumwa bukomeye bumvaga bahatirwa kugera intorezo ku mizi y'igiti, kandi bagahamagarira abantu kwera imbuto zikwiriye abihane. Ubuhamya bwabo bwagombaga gukangura amatorero kandi bukayateramo impinduka zikomeye, bityo bugashyira ahagaragara imico yayo nyakuri. Kandi ubwo umuburo ukomeye wahamagariraga abantu guhunga umujinya wenda gutera watangwaga, abantu benshi bari bamatanye n'amatorero bakiriye ubutumwa bukiza. Batubwiye ngo nabo batangaga umuburo ukomeye wahamagariraga abantu guhunga umujinya wenda gutera, kugira ngo muribuka undi muntu wigeze wigisha abantu ababwira ngo nibahunge, arangije abonye bamwe baje hagati mu abana b'inshamwe ndababuriye ngo muhunge umujinya wenda gutera. Uwo muntu kandi nawe yari afite umwuka n'imbaraga bya Eliya. Rero niko n'aba bantu Mirere ndetse n'abo bafatanyaga bakoraga umurimo wabo. Ngo abantu babonye uburyo basubiye inyuma maze n'amarira menshi yo kwihana n'umutima ushenjaguwe bikubita imbere y'Imana. Kandi ubwo twabibonye bimwe mu byo Eliya akora mu cyigisho cya kabiri, twabonye ko ari ukumenyesha abantu ko bakwiye kwihana no kugarukira Imana. Ngo ubwo mwuka w'Imana yabazagaho bafatanye n'abandi kuvuga ijwi rirenga bati nimwubahe Imana muyihimbaze kuko igihe cyo gucira abantu ubanza bisohoye. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ndatekereza ko noneho kugeza ubu ngubu twese tumaze kubyumva yuko noneho twabasha kwiga imibereho ya Viviane Mirere tuyigereranyije na Eliya kuri iki gihe, kuko ijambo ry'Imana ndetse n'umwuka w'ubuhanuzi bimaze kuduhamiriza yuko koko umwuka w'Imana wabaye muri Eliya wabaye no muri Viviane. Reka dukomeze noneho tugiye gutangira tugereranye imibereho ya Eliya n'imibereho ya Viviane Mirere ndetse n'icyo twebwe bitwigisha ndetse n'icyo twebwe dukwiye gukora.
ikintu cyambere tujye gukorera guheraho ni inkomoko y'aba bagabo. Eliya ntabwo nubwo nayanditse no magambo nta wundi bugende nyatindaho kuko abavandimwe bigisha imbere babivuzeho. Ndanabashyiriho kugira ngo mubone ukuntu nyine bagiye bafite ibyo bahuza. Batubwiye ko Eliya yari umuntu wizeraga Imana kandi wasengaga cyane, kandi yari atuye ahantu mu misozi y'i Galeyadi, kandi umurimo we wari uwo gukoma mu nkokora ubuhakanyi bwakwiraga byihuse. Mu gitabo cy'intambara ikomeye soft copy page 128 haranditse ngo umugabo w'intungane wari umuhinzi mworozi ufite umutima wumvira. Reka mbe ngarukira ahangaha. Batubwiye ngo uya Mweri yari umugabo w'intungane, batubwiye kandi ngo yari umuhinzi mworozi. Eliya wo batubwiye ngo yari atuye mu misozi y'i Galeyadi. Mbese umuntu yaba umuhinzi n'umworozi akajya gutura mu mujyi niho buriya bakorera ubuhinzi n'ubworozi, cyangwa nyine ahantu henda kumera nko mu misozi y'i Galeyadi ahantu ho mu cyaro niho yari atuye. Ngo umugabo w'intungane wari umuhinzi mworozi ufite umutima wumvira, kandi wari warageze ahashidikanya ububasha mvaje ibyanditswe bizanenge bifite, nyamara kandi akaba yarashakaga kumenya ukuri nta buryarya, niwe muntu Imana yatoranije mu buryo bw'umwihariko kugira ngo ajye ku ruhembe rw'imbere mu kwamamaza ukuboko kwa Kristo. Nubwo atari yaragize amahirwe yo kwiga mu mashuri ya koleji uko yakundaga kwiga no kujya akamenyero ko gutekerezanya ubushishozi ndetse no kugenzura ibivugwa, ibyo byose byatumye aba umugabo ufite ibitekerezo byiza kandi byumvikana. Batubwiye ko nawe ntabwo yari umuntu wavukiye ahantu hakomeye, ahubwo yari umuntu wicishije bugufi utaragize n'amahirwe yo kwiga nyine muri kaminuza, ariko kubera ko yakundaga kwiga no gutekerezanya ubushishozi yaje kuba umugabo ufite ibitekerezo byiza. Ariko hano hari amagambo atangaje. Nubwo bimeze gutyo, ntabwo Eliya Mweri ari nk'uko byari byahehe bimeze, ahubwo we igitandukanye ni uko Eliya ijambo ry'Imana rimuvugaho. Batubwiye ngo we yari yarageze aho ashidikanya ububasha mvaju ibyanditswe byera byari bifite. Iki ngiki tuba kigarukaho mu kanya, ariko ndagira ngo murebe uyu mugabo ukuntu yari ameze wiyoroheje, maze mpite mbabwira uburyo Imana ikora iyo igiye guhitamo abantu. Urabona ko atari abantu bafite ibintu bikomeye bihambaye, ntabwo Imana yabanje kugasanga umwe muzi kuvuga neza, oya. Kubera ko ijambo ry'Imana ritubwira mu gitabo cyarengera ubuzima, aya magambo batubwiye, ariko reka nongere nyabasomere nengera ubuzima page 12 haranditse ngo igihe Imana itoranya abagabo n'abagore ngo bayikorere, ntibanza kubaza ko ari abakire mu by'isi, ko bafite amashuri ahambaye, cyangwa se ko bazi kuvuga neza, oya. Ntabwo Imana y'iki ngiki ibanza kureba, ahubwo wa mugabo utarageze mu ishuri, wa mugabo gusa tubwiye ngo yari afite umutima utaryarya wo kumenya ukuri, ntabwo Imana rwose yabanje kureba ufite iki wize ayo mashuri uzi kuvuga neza, oya. Ahubwo murebe ikintu Imana ibaza, ahubwo irabaza iti mbese bagendana kwicisha bugufi kugira ngo mbigishe inzira zanjye. Niba twifuza gutoranywa n'Imana ngo dukore umurimo w'Imana muri iki gihe, ko twabonye ko ibintu turi kubyiga atari kugira ngo dutangare, ahubwo ari ukugira ngo umwuka kwizera kwakoreraga muri bariya bantu baga Imana natwe ukoreye muri twebwe. Mbese twebwe niba twifuza natwe gutoranywa n'Imana ngo dukore umurimo wayo muri iyi minsi iheruka amateka y'isi, mbese twebwe tugendana kwicisha bugufi kugira ngo Imana itwigishe inzira zayo, mbese natwe dushaka kumenya ukuri n'umutima utaryarya. Imana irabaza iti mbese bagendana kwicisha bugufi kugira ngo mbigishe inzira zanjye, mbese nashyira amagambo yanjye mu kanwa kabo, mbese bazanyerekana nk'uko bikwiriye. Bahita batubwira ngo Imana ishobora gukoresha umuntu wese ubikwiriye igihe cyose ibasha gushyira umwuka wayo mu mutima we. Amen. Ibanga ntabwo ari imimerere y'umuntu, ibanga ntabwo ari uko umuntu azi kuvuga neza cyangwa afite izindi mpano z'akataraboneka, ahubwo ni uko afite umutima wemera kwicisha bugufi kandi Imana ikaba ibasha gushyira umwuka wayo mu mutima we. Niyo mpamvu tuza kugira ngo njyewe namwe muteze amatwi dusabe Imana kugira ngo ibyo ku mwuka wayo, ibyo kugira umutima wo kwicisha bugufi, ibyo kugira ngo William Miller yashakaga kumenya Imana, yashakaga kumenya ukuri ataryarya, ariko nyine ntiyari yakakumenya, ariko uwo mutima wo gushaka kumenya ukuri ataryarya, nubwo atari umuntu ufite byinshi mu by'isi, nubwo atari yarize, ariko ngo kuko yicishaga bugufi
ngo mbese bagenda nakwicisha bugufi kugira ngo mbigishe inzira zanjye, mbese nashyira amagambo yanjye mu kanwa kayo, maze Imana yatubwiye ngo igihe cyose ibasha gushyira umwuka wayo muri twe ibasha kudukoresha. Izina ry'Imana ihabwa icyubahiro. Reka dukomeze. Twari tumaze kubona ukuntu nyine inkomoko ye ntabwo yari ahantu hakomeye, cyane ko na Eliya ntari amateka menshi ijambo ry'Imana rimutubwiraho. Bamaze kutubwira ukuntu yari ameze, batubwira rwose ikintu gitangaje, batubwiye ko mbere ngo yari yarabanje gushidikanya ububasha bw'ibyanditswe byera. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo mbere y'uko Imana ituma umuntu, mbere y'uko Imana imukoresha iramuhindura, kubera ko Imana ifite umushinga wo gukiza abantu, kandi Imana twese yadukunda, twese dukunda kimwe, niko abagenzi bajya baririmba, Imana twese dukunda kimwe, ntabwo yagutuma kujya gukiza abandi ngo woye kureke, kandi yaragutangiye ubugingo bwayo. Imana umurimo wayo yifuza ko dukora nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira, ni ukwizera uwo yatumye, kandi bihera kuri twebwe. Niyo mpamvu Imana ntabwo izigera ikoresha abantu batemeye yuko ibahindura. Niyo mpamvu niba twifuza kuba mu bakora uno murimo uheruka, tugomba kubanza gucanga nk'aho Viviane yari yaciye, tukabanza tugahindurwa n'Imana. We ntabwo yizeraga ijambo ry'Imana, ariko natwe hari imico mibi itarahinduka muri twebwe, hari bya bindi bikishe muri twebwe. Ibyo ngibyo nibyo Imana ishaka guhindura mbere y'uko duhamagarirwa kuvuga ubutumwa buheruka, maze ubwami bw'Imana bukimikwa. Mbese twebwe turabyemera nk'uko nawe yabyemeye. Reka turebe imibereho ye. Tugiye gusoma nyine muri cya gitabo cy'intambara ikomeye, mwazabisoma kiriya gice cyose kirambuye nke cyitwa Umugorozi w'Umunyamerika. Njye kugenda mbasomeramo amagambo amwe n'amwe, kandi nabasharinze kugira ngo tuze kujyana. Ngo ariko igihe yari ingimbi, yaje kuyoboka ishyirahamwe ry'abizeraga ko Imana yaremye isi ikayiha amategeko ikurikiza, maze ntiyongeye kuyitaho. Iyi ngiyi niyo myizerere yari yaragiyemo. Nawe yasigaye yibwira ko Imana ntabwo yita ku bantu, ahubwo yaremye isi birarangira. Ngo abo bantu yarifatanyije nabo bikuriragaho benshi, bitewe n'uko abo bantu bari abaturage beza cyane, abantu bafite umutima wa kimuntu kandi babagwaneza. Abo bantu bari bafite iyi mico yose, ariko ntabwo bizeraga ubushobozi bw'Imana bw'ijambo ry'Imana. Ariko kubera ko bari batuye hagati y'ibigo bya Gikristo ku rwego runaka, imico yabo yari yarahinduwe n'ahabazengurutse, kandi bakeshaga Bibiliya imico yatumaga baba abantu bubashywe kandi biringirwa. Nubwo bagiraga iyi mico kandi bayikesheje Bibiliya, ntabwo bizeraga Bibiliya, ahubwo bibwiraga ko Imana nyine yaremye bikabyararangiye, ibisigaye umuntu ari ukwirwariza. Ariko ngo izo mpano nziza zaje guteshwa umurongo kugeza ubwo zivamo imbaraga yarwanyaga ijambo ry'Imana. Rero ngo kubwo kwifatanya n'abo bantu byatumye Miliyari nawe agira ibitekerezo nk'ibyabo, ibitekerezo byo gupfobya ijambo ry'Imana. Kandi ngo ubusobanuro bw'ibyanditswe byera bwatangwaga icyo gihe bwamuteraga ingorane, bikamera nk'aho adashoboye kubyihanganira. Ariko nubwo iyo myizerere mishya bamuhaye, nawe nta kintu yigeze imuha cyatumye nyine isimbura Bibiliya, ahubwo yatumye ngo yakurusheho kumva atanyuzwe. Ngo nubwo byari bimeze bityo, yakomeje kugumana ibyo bitekerezo byo kumva ko nyine Imana yaremye isi bikarangira ntikomeze kuyitaho, ayimara imyaka 12. Ngo ubwo yari afite imyaka 34 y'ubukuru, Mwuka Muziranenge yemeje umutima we ko ari umunyabyaha. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Batubwiye bike bimwe mu byamuranze byo kutubaha Imana, byo kudasobanukirwa n'ubushobozi bw'ijambo ry'Imana. Nk'uko natwe Imana ifite ibyo yakerekana mu mibereho yacu, ifite aho yakerekana tutayitunganiye. Ariko nubwo byari bimeze gutyo, amagambo meza nuko yatubwiye ngo kuri iyi myaka ye, Mwuka Muziranenge yemeje umutima we ko ari umunyabyaha. Kandi iyi niyo ntambwe ya mbere Imana ikora iyo igiye guhindura umuntu, kandi iyo igiye guhindura umuntu kugira ngo izabashe kumutuma. Reka uyu mugoroba muri iki gitondo ubwo turi kwiga ijambo ry'Imana, niba Umwuka w'Imana hari icyo ari kukwemeza, ntuwurwanye, ahubwo wemere ko n'intambwe ya mbere yo guhinduka kugira ngo ubashe kuba mu bazakora uno murimo uheruka. Bakomeza batubwira uko yibwiraga ngo gutekereza ibyo kurimbuka burundu byanteraga ubwoba ngahinda umushyitsi, kandi gutekereza kuzabazwa ibyo umuntu yakoze byanyerekaga ko bizarimbuza abantu bose.
nubwo yari yarisemo yuko nyine bibiliya ntacyo ivuze ariko yajyaga akubitaho agatima akatekereza ukuntu azabazwa ibyo yakoze akumva azarimbuka akagenda agatekereza ukuntu nyine umuntu nabazwa ibyo yakoze agatekereza bya bindi by'urubanza ijuru ryari iri imbere nk'umuringa nyeri kwivuga hejuru y'umutwe wanjye kandi si yari imbere nk'icyuma munsi y'ibirenge byanjye guhoraho iteka byari ibiki kuki urupfu rwariho uko narushaga kubitekereza niko narushagaho kuba kureyo kubona ibisubizo uko narushagaho gutekereza niko narushagaho gufata imyanzuro itandukanye nagerageje guhagarika gutekereza ariko sinashoboraga gutegeka intekerezo zanjye nari umunyabyago bihebuje ariko siniyumvishije impamvu narivugishaga kandi nkivovota ariko ntazo nivovotera nari nzi ko hariho ikibi ariko sinari nzi ko nabona igitunganye ndetse naho nakibona narariraga ariko nta byiringiro nari mfite aha ngaha niho miyeri yari ageze ho ibibazo byinshi bikaza mu mutima wawe kandi umunyuka no mu buhamya bwa byiringiro narabuze ibintu nk'ibi yuko nyine iyo wabonaga nk'umuntu upfuye yahitaga agira ubwoba nawe agatekereza ukuntu nawe iherezo rye rizagera ariko ibyo byose ni uburyo ni umwuka w'imana uba uri gutangira kutureshya kugira ngo utugeze kuri kristo niba ufite ubu bwoba nawe ukeneye gukorerwa nk'icyo miyeri yakorewe nawe ngo yari azi ko hari ibi akajya yivovota ariko atazi igitunganye ndetse naho yakibona kubera ko aho yakabaye yarakibonye ntabwo yahemeraga ariko imana ishimwe yuko watubwiye ngo yashakaga kumenya ukuri ataryarya kandi imana kuko irira mu mutima iradutegurira kugira ngo iduhe amahirwe yo kumenya icyo yifuza kutubwira ijambo ry'imana rikomeza ritubwira ngo yabaye atyo akibaza ibibazo byinshi abimarana amezi runaka ariko aravuga ngo bidatinze imico y'umukiza yinjiye mu ntekerezo zanjye ubwo twabonye intambwe ya mbere ni uko yajyaga yumva nyine afite ibyo bintu by'ubwoba atazi ko bizarangira kuko imana yamweretse yuko ari umunyabyaha ariko atazi yaramaze kumenya ko hari ikibi ariko atazi niba hari icyiza atazi n'aho yagikura ariko noneho ku bw'ubuntu bw'imana imana imuhishurira imico ya kristo ngo numva ko hagomba kuba hariho umuntu mwiza kandi w'umunyambuwe witangiye ngo atwezeho ibicumuro byacu bityo akadukiza umubabaro w'igihano cy'icyaha murabona umurimo imana ikorera mu mutima w'umuntu kubera ko imana ntabwo ishaka kudutuma gusa ntabwo imana isa nk'aho ishaka kudukoresha ku bw'inyungu zayo ahubwo ikidukorera cyose ni ukugira ngo twebwe ubwacu dukire ngo maze imana yamutangiye kumwigisha imubwira ko hari umukiza imubwira yuko yitangiye kutwezaho ibicumuro byacu kandi ibi ni byo byiringiro natwe by'umugisha dufite aha ngaha niho honyine hari ibyiringiro byacu kubera ko hari uyu muntu hari umukiza witangiye kutwezaho ibicumuro byacu bityo akaba dukiza umubabaro w'igihano cy'icyaha yakomeje avuga ngo mpera ko numva ukuntu uwo muntu agomba kuba yuzuye urukundo kandi ntekereza ko nkwiriye kwishyira mu maboko ye kandi nkiringira imbabazi ze amen natwe dukwiye kwishyira mu maboko ye tukiringira imbabazi ze ngo nyamara muri njye havutse iki kibazo ese umuntu yagaragaza ate nk'umuntu nk'uwo abaho amaze gutangira kwibwira ibyo by'umukiza nuko rwose agomba kuba hariho umuntu wemeye kutwezaho ibicumuro byacu ariko yibaje uburyo yagaragaza ko umuntu abaho maze imana nibwo yari itangiye kumuyobora nk'uko mu kristo bamuyoboye bakamwereka ati urabona ko ari agatara ati ahari wenda mbaye nk'uko abona amwereka ijambo ry'imana imana yayoboye ibitekerezo bye kugeza ubwo yaje kwivugira amagambo ye turi gusoma aravuga ngo uretse kubona igisubizo muri bibiliya gusa nasanze ko nashobora kubona igihamya cy'uko umukiza nk'uwabaho cyangwa iby'ubuzima bw'ahazaza noneho wa wundi wari watangiye avuga ko nyine bibiliya atayemera imana yagiye imuyoboza umwuka wera kugeza aho atangiye kubona ati wenda reka ngende ndebere muri bibiliya kuko niho nshobora kubona uyu mukiza ntangiye kumva ibyo reka dukomeze ngo nabonye ko bibiliya yerekana uwo mukiza nk'uko nabyifuzaga amen dushima imana ko bibiliya yerekana umukiza nk'uko umunyabyaha amukeneye dushima imana ko muri bibiliya niho umunyabyaha abasha kurabukwa umusaraba maze agakira niho umunyabyaha abasha kugira ibyiringiro by'uko nyuma y'ubuzima hari ubundi buzima niho umunyabyaha abasha kugira ibyiringiro y'uko ufite uwo mwana afite ubugingo bukoraho izina ry'imana rihabwa icyubahiro rero igihe yari atangiye kujya kwiga bibiliya ngo yabonye ko bibiliya yerekana uwo mukiza nk'uko yabyifuzaga kandi natangajwe no kubona uko igitabo kitahumetswe cyashobora gusobanura amahame
mu buryo butunganye kandi buhuje rwose n'ubukene by'isi yacumuye. Noneho kuko yibwiraga ko igitabo kitaho mu twabetse, ni gute noneho iki gitabo cyabasha gusobanura neza gutya bihuje n'ubukene bw'isi yacumuye? Maze umurimo w'Imana mwumve ukuntu ari mwiza, ngo byabaye ngombwa ko nemeye ko ibyanditswe byera bigomba kuba ari ihishurwa ryavuye ku Mana. Amen. Imana ishobora gutangira umuntu udafite uri kure kwa kundi y'Imana. Ijambo ry'Imana itubwira ko natwe Imana yatuzuye ubwo twayibabi tukiba biyadukunze, igaragaza urukundo rwayo, iratwimenyekanisha na mpeye n'icyo Imana yamugenjereje, maze aza kubona muri Bibiliya umukiza nk'uko yabyifuzaga kandi birangira yizeye ijambo ry'Imana. Amagambo nakunze cyane yaravuze ngo ibyanditswe byampindukiye umunezero kandi Yesu ambera inshuti. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Mbese nawe ibyanditswe byabyaguhindukiye umunezero kandi Yesu ni inshuti yawe. Ni inshuti yawe ubwira ibikugoye, ni inshuti yawe igufasha muri ubu buzima, ni inshuti yawe wiringiye, ni inshuti yawe uzi ko izakuneshereza. Imana nahangaha yifuza ko tugera. Yaravuze aya magambo nifuza ko yahinduka ayacu buri wese akaba yabasha kuyavuga, atari kuyavuga ku munwa gusa ahubwo akatugirirwaho. Yavuze ngo ibyanditswe byampindukiye umunezero kandi Yesu ambere inshuti. Umukiza yampindukiye umutware uruta abandi bose, kandi ibyanditswe byari byarambereye umwijima ndetse nkabibonamo ibitekerezo bivuguruzanya, noneho byampindukiye itara rimurikira ibirenge byanjye n'umucyo umurikira inzira zanjye. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Intekerezo zanjye zaratuje kandi ndanyurwa, mbona ko Umwami Imana imbereye igitare mu nyanja rwagati y'ubuzima. Noneho Bibiliya niyo nigaga ku mwanya wa mbere, kandi mu by'ukuri nshobora kuvuga ko nayiganaga umunezero mwinshi. Naje kuvumbura ko batari barambwiye n'icya kabiri kibiyirimo. Amen. Ntabwo umuntu akubwiye n'icya kabiri kibiyirimo, ahubwo wowe kwiyigira niko ugenda urushaho kubona ibindi, kandi tubone uko yarushagaho kwiga ukuntu Imana yamugenzerezaga neza. Ngo nibajije impamvu ntari narigeze mbona ubwiza bwayo mbere, kandi ntangazwa no kuba nari narayirengagije. Ibintu byose umutima wanjye washoboraga kwifuza byarahishuwe, kandi mbona n'umuti w'indwara yose y'ubugingo bwanjye. Sinongera kugira amatsiko yo gusoma ibindi bintu byose, maze ndundurira umutima wanjye mu kwakira ubwenge buva ku Mana. Amen. Murabona uburyo Imana ihindura umuntu. Wa muntu watangiye yumva ko ibyanditswe bya ari amagambo yahimbwe n'abantu, yatubwiye ngo yaje kubyiga bimuhindukira umunezero, maze Yesu yabonyemo amuhindukira inshuti, kandi ngo yaje kuvumbura ko batari banamubwiye n'icya kabiri kibirimo, kandi muri iryo jambo yabonyemo umuti w'indwara yose y'ubugingo bwe. Kandi shimana Imana ko muri iri jambo harimo umuti w'indwara yose y'ubugingo bwanjye, harimo umuti w'indwara yose y'ubugingo bwawe. Mbese nawe waba warabonye uwo muti? Mbese nawe uyigira amatsiko akaba yihitamo gusoma, cyangwa hari ibindi bikikunezeza? Ijambo ry'Imana riciraho iteka. Miyeri we yahise arundura umutima wose mu kwakira ubwenge buva ku Mana. Bakomeza batubwira ngo yatekereje ko niba Bibiliya ari ihishurwa ryakomotse ku Mana igomba kwisobanura ubwayo. Atekereza ko ubwo yatangiye kwigisha umuntu igomba gusobanurwa kugira ngo abashe kuyumva. Noneho yatangiye kumenya niba amaze kwizera ko ahishurwa ryavuye ku Mana, agati noneho igomba kuba yisobanura. Yiyemeje kujya yigisha ibyanditswe kugira ngo ashobore gusobanukirwa n'ibivuguruzanya muri Bibiliya niba ntaho bihurira bikuzuzanya. Nk'uko twabibonye ko mbere yumvaga ko atari ijambo ry'Imana, none yafashe umwanya atari no kugira ngo ajye kuryumva ahandi gusa, ahubwo kujya aryigisha ubwe kugira ngo arebe niba byenda yamugiye byari ukuri cyangwa niba ahubwo bibira yuzuzanya. Ikintu cyiza yakoze kandi twese dusabwa gukora igihe twiga ijambo ry'Imana, ngo yihatiye kwirengagiza ibitekerezo byose byari bimurimo imbere, kandi yirinda gushyiraho ubusobanuro bwe bwite, akagiranya umurongo n'undi yifashisha amashati atangwa ku mpera z'urupapuro n'igitabo kiranga amasomo ya Bibiliya. Yakomeje kwiga adasiba, yari ngo yari asigaye yiga ijambo ry'Imana adasiba. Mu buryo bunonosoye atangira mu itangiriro agasoma umurongo ku murongo, ntiyihutaga atabanje kumva ubusobanuro bw'imirongo myinshi ngo busige ibitamusobanukiraga byose bishize. Iyo yahuraga n'isomo ritamusobanukiye, yari afite akamenyero ko kubigeranya n'andi masomo asa n'aho afitanye isano n'ingingo ariho. Buri jambo ryose ryahabwaga ubusobanuro bwaryo bwite mu ngingo isomo rivuga, kandi iyo uko
yaryumvaga kwahuzaga n'amagambo bibangikanye ntabwo ryakomezaga kumubera ingorane. Batubwiye ngo yakomezaga kugenda yiga akwiga umurongo ku murongo akajyanya amagambo n'andi, maze ngo bikaza kurangira bya bindi atasobanukirwaga Imana imusobanuye. Ngo uko yigaga kandi asenga asaba kumurikirwa n'ijuru ibyari byaramubereye urujijo mbere ntashobore kubisobanukirwa, yarasobanukaga akabyumva izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ngo yasobanukiwe n'amagambo y'ukuri k'umunyazaburi avuga ngo guhishurirwa amagambo yawe kuzana umucyo guha abaswa ubwenge. Amen. Amagambo yasoje yivuga yaravuze ngo uko niko nabashije kunyurwa n'uko Bibiliya ari urwunge rw'ukuri kwahishuwe. Amen. Ngo Bibiliya ni urwunge rw'ukuri kwahishuwe kwatanze mu buryo bwumvikana kandi bworoshye ku buryo abagendera mu nzira zayo nubwo baba ari abaswa batazayoba izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ntabwo Imana ibishaka gukoresha ari abantu bafite impano z'akataraboneka, ahubwo ni babandi yemera kwicisha bugufi umwe ngo bazemera kwigishwa. Imana ishimwe ko mu ijambo ryayo yashyizemo urwunge rw'ukuri kwaduhishuriwe, kandi nubwo twaturabaswa niduhitamo kwiga iryo jambo ntabwo tuzayoba. Ngo uko yagendaga avumbura imirongo ikomeye y'ubuhanuzi buhoro buhoro, niko umuhati we wamuheshaga kubona amapfundo agenda akurikiranye y'umurunga w'ubuhanuzi. Mbese uko yigaga kimwe akagisobanukirwa niko byamufunguraga no kubona ibindi, kandi murebe impamvu yabimenyaga. Batubwiye ngo abamarayika bo mu ijuru bayoboraga intekerezo ze kandi bagasobanurira ubwenge bwe ibyanditswe, izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Abamarayika bo mu ijuru ngo bayoboraga ibitekerezo bye kandi bakagenda bayishurira ubwenge bwe ibyanditswe, nk'uko yabaga afite umutima wo kwiga atarabisobanukirwa ariko afite ubwo bushake. Uko yagendaga yiga kimwe kimwe niko Imana yagendaga imuhishurira n'igikurikiyeho. Rero tumaze kubona icyo Imana yamukoreye, twavuga ngo Viviane yujujwe umwuka wera. Kubera iki se twavuga ngo yujujwe umwuka wera? Kandi turi kubona ko umwuka nyine wari muri Eliya ni umwuka wera, ko Eliya yari afite, turi kuvuga ngo Eliya yari afite umwuka n'imbaraga imwe byari muri Eliya. Umwuka rero w'Imana yabonekeye muri Viviane kubera ko twabonye ko icya mbere yamwemeje ko ari umunyabyaha, amwereka rwose amakosa n'ahashize he, maze asigaye yibaza ati ikibi cyo nakimenye ariko se gukiranuka nzagukora, ariko se icyiza kiri he? Nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira muri Yohana 16:8 haranditse ngo ubwo azaza azatsinda ab'isi abemeza iby'icyaha n'ibyo gukiranuka n'iby'amateka. Iby'icyaha kuko batanyizeye, n'ibyo gukiranuka kuko njya kwa Data kandi namwe muzamutakimbona, n'iby'amateka kuko umutware w'ab'isi aciriyeho iteka. Imana ishimwe ko uyu murimo Imana yawukoreye muri Viviane kandi yifuza no kuwukorera umutima wa buri mwana wayo wese w'Imana. Ijambo ry'Imana ritubwira muri Yobu 36, kuko twabonye ngo Viviane yageze aho akajya yirirwa ngo yivovote, ngo ariko atazi uwo yivovoteye, akajya avuga ngo nari umunyamibabaro urusha abandi ariko ntacyo yashoboye kwifasha. Imana ishimwe ko abantu tuyemerewe n'ibyaha n'imitwaro n'ibitugoye n'ibyo dushaka kunesha muri uru rugendo, Imana ntabwo yatwibagiwe. Ahubwo isezerano ry'Imana riratubwira ngo kandi iyo baboheshejwe iminyururu bagafatishwa ingoyi z'umubabaro, ibereka imirimo yabo n'ibicumuro byabo uko bagenje bibona, kandi zibura amatwi yabo ngo bumve ibyigisho, ikabihanangiza kuva mu byaha. Imana ishimwe ko igihe Viviane nawe yarafatishwe izi ngoyi z'umubabaro, Imana yamwitse ko ari umunyabyaha kandi imwereka n'aho yagenje yibona, maze icyo yamukoreye ngo yazibuye amatwi ye kugira ngo yumve inyigisho. Noneho yatubwiye ngo ijambo ry'Imana ntiryamuberaga urujijo, yarasigaye aryiga akarisobanukirwa. Natwe niba hari ibitugoye mureke tubisange Imana, yifuza natwe kutwereka ko turi abanyabyaha, yifuza kuzibura amatwi yacu kugira ngo twumve ibyo ishaka kutwigisha kandi ikatwihanangiza ngo tuve mu byaha, maze ikadusezeranya ngo nituyumvira tukayikorera tuzamara iminsi yacu tuguwe neza, tuzamara n'imyaka yacu mu byishimo, ariko nitutumvira tuzarimbuzwa inkota. Ariko ntabwo nifuriza uwuri hano wese kuba muri uru ruhande rwa nyuma, ahubwo reka mbabwire ngo nimwumvira tuzamara imyaka yanyu mu byishimo, kandi Imana ishoboze kuba abantu bumvira koko. Amaze rero gusobanukirwa n'icyo Imana yamukoreye, amaze guhindurwa, nibwo noneho Imana yari itangiye kumuha umurimo. Kubera ko ijambo ry'Imana ritubwira ngo buri mwana wese uvukiye mu itorero rya Kristo, umuntu wese umaze kwakira Kristo
abahindutse umubwiriza buti none amaze kwemezwa yuko ari umunyabyaha amaze gusobanukirwa Kristo n'icyo yamukoreye nibwo noneho Imana yagiye yamutuma kandi nabwo kumutuma byaturutse mu kubanza kwiga ijambo ry'Imana no kwisobanukirwa kuko twabonye ko yatangiranye ni ubutumwa buteguriza abantu kwitegura urubanza hari ikintu gikomeye yabonye yabonye iburyo Imana itajya ibeshya yabonye uburyo ahashize ibintu byagiye bisobanura rwose nk'uko Imana yabivuze reka mbibutse ahari namwe murabizi turebe ibintu byari byagiye bisobanura mbere y'icyo gihe byatumye Miyeli ashingiraho kwizera kwe akavuga ngo ubwo Imana yasoje biriya n'ibi rwose bizasohora maze agahita atangira kujya gukora umurimo watumye tuvuga ngo yari afite mwuka wari mwereka ngo yaravuze ati ikindi byamye cyakoze ku ntekerezo zanjye mu buryo bukomeye ni uruhererekanye rw'ibyanditswe nabonye ko ibyari byaravuzwe ko bizaba byasohoye mu gihe cyashize akenshi byabagaho mu gihe nyacyo byari byarahanuwe ko bizaba yabonye ku myaka 120 yahanuriwe umwuzure abona iminsi 7 yagombaga kubanziriza abona iminsi 40 y'imvura yahanuwe abona imyaka 400 muri kubibona bagiye basoma bashyiraho amasomo abona imyaka 400 urubyaro rwa Aburahamu rwagomba kumara Egiputa kuko biri mu itangiriro 15 abona iminsi 3 yo mu nzozi za wa muhereza wa vino n'iz'umuhereza w'imitima biri mu itangiriro 40 abona ya myaka 7 farawo nyine yarose mu nzozi itangiriro 41 abona imyaka 40 mu butayu biri mu kubara abona n'imyaka 3 n'igice y'inzara imwe yahanuwe nyine na Eliya abona imyaka 70 yo kuba mu bunyage imwe yari yahanuwe na Yeremiya abona ibihe 7 byahawe na Nebukadinezari imwe yahawe nyine akagenda nta bwenge afite akajya kurishanywa kurishanya n'inyamaswa abona ibyumweru 7 ibyumweru 62 n'icyumweru kimwe ibyo byose bikoze ibyumweru 70 bimwe byagenewe abayuda muri Daniyeli cyo cya 10 kandi ngo ibintu byabayeho byavuzwe igihe bizabera muri ibihe tubonye byose byari ibihe by'ubuhanuzi kandi byasohoye kuko byari byarahanuwe nk'uko Miyeli byamugendekeye Imana yagiye idushyira mu byanditswe byera ibintu ibintu byo kugira ngo tuzizere ibintu byo kugira ngo tubone ko yakoze ibiriya byashize n'ubu ngubu yiteguye kujya icyo idukorera maze tubashe kuyiga rero amaze kubona ibi bintu byabaye amaze kubona ko Imana itabeshya nibwo noneho wa mutima wo gusobanukirwa n'ubundi buhanuzi bukurikiyeho byatumye abishishikariza byagenze gute ngo kubw'iyo mpamvu ubwo Miyeli yigaga Bibiliya yabonye ibihe bitandukanye bikurikirana byagombaga kugera ku gihe cyo kugaruka kwa Yesu amaze kubona uko ibindi bintu byose byagiye bisohora amaze kwiga kino gihe none abonye ko hari igihe gikurikirana kigomba kugeza kugaruka kwa Yesu yari amaze imyaka 2 yiga Bibiliya ubwo mu mwaka w'1918 yagiyaga ku mwanzuro ukomeye ko hafi mu myaka 25 Kristo yagombaga kuza gucungura ubwoko bwe ngo yabonye ko hafi imyaka 25 ariko reka mbabaze Yesu yatangiye umurimo we ndetse yabatijwe muri 27 ntekereza ko ari wenda yari afite imyaka 28 27 aho ngaho kandi Yohana na Yesu ntabwo barutanwa umwaka kubera ko igihe Mariya yajyaga gusura Elizabeth atwite nawe yari atwite hanyuma muri uko byagenze nyine ngo abana bagusimbukira mu nda rero Yohana nawe yatangiye kuvuga ubutumwa buteguriza nyine Kristo buteguriza kuza kwa Mesiya mu myaka 20 ishobora kuba irenga 5 hafi ni mbese murumva nyine ni nk'aho bakuranye kandi umurimo wa Yesu niyo yari utangiye muri 27 nyuma y'umubatizo urumva ni igihe 9 kungana rero nawe uriya Miyeli yabonye buno butumwa nubwo we atahise abuvuga kandi turabitubone impamvu abitahise bimugendekera kurya rero ngo yari amaze nk'imyaka 2 yiga ubwo yabonaga yuko hafi imyaka 25 Kristo yagombaga kugaruka Miyeli yaravuze ati ntabwo nshobora kuvuga iby'ibyishimo byuzuye umutima wanjye kubwo gutekereza icyo nari ntegerezanye nari ntegereje kinejeje cyangwa ngo mvuge iby'urukumbuzi rwuzuye ubugingo bwanjye bwo kuzishimana n'abacunguwe amen urabona ukuntu Imana ari nziza wa muntu wahoze agira ubwoba bwo kwibwira iby'urubanza rugiye kuza wa muntu wahoze yumva iby'urubanza akumva bimuteye ubwoba noneho kubwo kubana n'Imana kubwo kwiga ijambo ryayo
none batubwiye ngo yageze aho ibyishimo bikajya byuzuye umutima we kubwo gutekereza ibyo yarategereje inezere. Ngo urukumbuzi bwuzuye ubugingo bwe bwo kuzicimana n'abacunguwe. Noneho Bibiliya yari imbere igitabo gishya yari ibaye aho ubwenge bwanjye buhagirizwa. Ibyahoze ari umwijima, amayobera kuri njye mu byo Bibiliya yigisha byari byamaze gutamuruka mu ntekerezo zanjye mbere y'uko umucyo urabagirana urasa uturuka mu mpapuro zayo zera. Oh, mbega uburyo ukuri kwarabagiranaga kandi kukambera kwiza. Ibyavuguruzanyaga n'ibitarumvikanaga najyaga mbona mbere mu ijambo ry'Imana byarashize, kandi nubwo hari hakiriho imigabane myinshi y'iryo jambo nari ntaranyurwa n'ibyo ivuga, noneho nasobanukiye mu buryo bwuzuye. Umucyo mwinshi wari wavuye muri iryo jambo kugira ngo umurikire ubwenge bwanjye bwari busanzwe mu mwijima, ku buryo numvise nejejwe no kwiga ibyanditswe ntari narigeze nibwira ko ishobora gukomoka mu byo Bibiliya yigisha. None atubwiye ngo amaze kubona ibyo kugaruka kwa Yesu, noneho Bibiliya yahise imubera igitabo gishya ngo ubwenge bwe bukajya buhagirizwa aho ngaho, ibyari umwijima byose biratamururwa kuko yari amaze kugira umunezero n'ibyiringiro byo kuzishimana n'abacunguwe. Rero tumaze kubona uburyo Imana yamuhamagaye, tumaze kubona Imana uburyo uko yamusanze ameze, Imana iramuhindura nk'uko yifuza kudukorera. Noneho reka turebe uburyo Imana yamuhaye ubutumwa. Eliya, uburyo Imana yamuhaye ubutumwa ngo ntabwo yashakaga kuba intumwa y'Uwiteka. Ntabwo Eliya yewe wabwiye Imana ati Mana ntuma ku mwami Ahabu, ahubwo mu mutima we yari afite icyifuzo cy'uko Abisirayeli bagaruka kukumvira Imana. Mu mutima we yari afite icyifuzo cy'uko abantu nyine bagaruka ku Mana, ariko ntabwo ari we wabyishatse, ahubwo kuko yari afite ishyaka icyubahiro cy'Imana. Ibyo Imana yamurarikaga yahise yumve na miliyari niko byamugendekeye. Igihe yari amaze kumenya ukuntu nyine Yesu agiye kugaruka, ngo maze kwemera nta shiti yuko ibizabaho uko bivugwa mu byanditswe bigomba gusohora muri icyo gihe gito, kandi nshingiye kujya mu cyari cyakoze mu ntekerezo zanjye, nagize ikibazo kinkomereye cyerekeranye n'inshingano mfite ku batuye ku isi. Yahise yumva noneho bimubere inshingano ikomeye kuko byayigiye kumubera umutwaro, kuko yari amenye ko Yesu agiye kuza, kandi byari mu gihe cyo kutubaha Imana no kwitandukanya n'Imana cyane, maze ngo bihita bimuhindukira umutwaro ukomeye, kandi ngo ntiyashoboraga kwiyambura umutima umwumvisha ko afite inshingano yo kugeza ku bandi mu cyo yari amaze kubona. Ndetse twebwe tujya twumva ko dufite inshingano yo kubwira abantu ibyo ubwami bw'Imana, ndetse tujya tugerageza uko twashoboza tujya twemera Imana ngo idukoreshe, cyangwa twebwe ntacyo bitubwiye. Ngo we iyo yabaga ahugiranye mu kazi ke gasanzwe, ngo yumvaga aya magambo adahwema kumuvugira mu matwi avuga ngo genda ubwire abatuye isi iby'akaga kabategereje. Murabona ko na mireri ntabwo yihagurukije, ahubwo Imana yahoraga imubwira ati genda ubwire abatuye isi iby'akaga kabategereje. Ikindi ni igihe bahamagariwe. Eliya Imana yamuhamagaye mu gihe Isirayeli yari yarushijeho kwimbika mu gusenga ibigirwamana, mu gihe hari hariho kutubaha Imana, mu gihe gusenga kuramya Bali byari byaragizwe gikwira, ahantu hose haramyizwaga Imana harahindutse aho kuramirizwa ibigirwamana, munsi y'igiti cyose gitoshye barahubatse, mbese Imana isa nk'aho yibagiranye. Ngo ukutizera kwagendaga gutandukanya ubwoko bw'Imana ku buryo nyine ubuhakanyi bwabaga busa nk'aho bugiye gutegeka, kandi hari hariho umwami Ahabu n'umugore utarabuhaga Imana. Imana yabo Bali niyo yari yashyizwe hejuru. Muri iki gihe kigoye, muri iki gihe cyari gikeneye ubugorozi, muri iki gihe abantu bagombaga guhabwa ubutumwa bagahitamo Imana cyangwa bagahitamo Bali, nibwo Imana yahagurukije Eliya wa mbere, Eliya w'Itishuri. Nawe Eliya w'Umwirere, Imana yamuhagurukije ngo tubisoma mu nyandiko z'ibanze, ngo isi yari yarasaye mu bugome n'ubukonje, ndetse n'itorero ryari ryarihuje n'isi. Mu gihe itorero ryamaze kwihuza n'isi, nibwo Imana ibihamagara ba Eliya. Mu gihe itorero ryari ryarihuje n'isi mu gihe cy'Ahabu nyine basigaye babifatanyije, mu gihe itorero ryari ryarihuje n'isi mu gihe cya Yohana, nibwo Imana yamuhamagaye. Mu gihe wiramye itorero ryari ryarihuje n'isi, nibwo Imana yamuhamagaye, kandi muri iki gihe nibwo Imana yifuza natwe kuduhamagara ngo dukore. Ngo
nubwo yarwanyijwe n'abakristo gito ndetse n'isi ubwo abakristo gito n'isi barifatanyije kandi na Satani n'abamarayika be nabo bakamuhutaza ntiyigeze areka kubwiriza ubutumwa bwiza nk'uko twabibonye rero igihe yahamagariwe kisa nk'igihe dusohoyemo natwe igihe isi yamaze kwihuza n'itorero igihe byabayemo igihe bivuga ururimi rumwe igihe abantu bari gushishikarira gutandukira ibyo Imana yavuze igihe amategeko y'Imana ari gusuzugurwa agakandamizwa nibwo Imana yahamagaye biriyamiye kandi nibwo natwe iduhamagara ikindi kintu nshaka ko tureba tukagiranye natwe nuko umurimo wa Eliya ugendana n'ibitangaza kandi ugendana no gucira abantu urubanza ibitangaza kuri Eliya muri igitangaza cyabaye nyine uko basengaga umuriro ukamanuka ukava mu ijuru no mu gihe cya wiyamuye igihe yari kwigisha nyine kuko yatangiye kwigisha muri 1831 amaze imyaka ibiri yatangiye kwigisha nibwo bwa butumwa Yesu yarahanuye yuko buzaba muri Matayo 24 yuko inyenyeri zizagwa bwasohoye mu gihe na wiyamuye yari kwigisha abantu ari kubabwira yuko ubwami bw'Imana ari kubabwira ko bagomba kwihana kuko ubwa igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye rero muri icyo gihe ku itariki 13/10 nibwo izo nyenyeri zaguye kandi tusoma mu ntambara ikomeye yuko abantu babonye ukuboko kw'inyenyeri bakabifata nk'aho ikimenyetso giteguriza abantu urubanza rugiye kuza kandi mureka ko no mu gihe cya Eliya igihe abantu babonaga umuriro umanutse mu ijuru igihe Eliya noneho yabahamagaraga abantu benshi bahise bahitamo uruhande rw'Imana ahantu rero bigendaniye n'urubanza mu bahanuzi n'abami bavuga yuko Eliya yahawe inshingano yo kugeza kuri ahabwa ubutumwa buvuga iby'urubanza rw'ijuru kandi muribuka ko itarumeri igihe abantu bari bamaze guhitamo Imana bari abahanuzi bose b'ibinyoma batayisemo Imana bari bakomeje kwihagararaho urubanza rwabo rwahise rurangira nta n'umwe wasimbutse bose barabafashe barahinduka kugira ngo umireyi nawe ubutumwa yahawe bwari bwo kubwira abantu yuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye abantu bahisemo kwakira ubwo butumwa babikuye ku mutima atari ukugenda mu marangamutima n'ikigare abo bantu n'Imana yakomezanyije ibaha n'umuti ukurikiyeho n'umuti ukurikiyeho ariko abanze umuti wa mbere nta n'ubwo bigeze bahabwa umuti ukurikiyeho kandi mu ntambara ikomeye batubwira ngo nk'uko Imana yohereje umugaragu wayo kuyira isi iby'umwuzure we kuvuga Nowa niko yohereje intumwa yatoranyije biriya mu mireri kugira ngo zimenyeshe abantu ko urubanza ruheruka kwegereje Imana rero yahamagariye mireri kubwira abantu urubanza ruheruka kwegereje natwe twamaze kubona ko igihe turimo gisa n'igihe biriya Imana yamuhamagariyemo mbese natwe turemera kubwira abantu iby'urubanza ruheruka rwegereje muzi ko natwe dufite ubutumwa buzatuma abantu bahitamo Imana n'amategeko yayo n'isabato yayo cyangwa bagahitamo inyamaswa n'ubutware bwayo n'umunsi wayo yihimbiye ariwo cyumweru umunsi wa mbere natwe ni ubutumwa Imana yaduhaye niyo twemera ko abakorana nayo ariko twabonye ko itadutuma gusa ahubwo ishaka kubanza kuduhindura ese turemera guhindurwa nayo ese turemera kujya aho idushakira hose tuyibwiye yuko tuzajya aho idushakira hose ikindi kintu gikomeye ni ukwakirwa k'ubutumwa Eliya aba afite ubutumwa bukomeye kandi ntabwo ijambo ry'Imana rijya rigenda gusa nubwo bishobora gutangira bamukoba bikanasoza bamukoba ariko hari abantu bemeye Imana Eliya igihe bari baratangiye rwose n'igihe inzara yari yateye imvura itagwa abantu bose bari baramwanze bashaka kumwica barashakisha ahantu hose baramubura ariko igihe ibitangaza byamaraga kuba ikarumeri abantu noneho bahisemo Imana bagira ivugurura bongera kugaruka ku Mana rero no mu gihe cya William Miller ngo yarigishaga abantu bakihana abacuruzaga inzoga bakabireka abakinaga urusimbi ahantu hagafungwa kandi abatarizeraga Imana abizeraga ko ikitaye kubera ku isi nk'uko nawe yabyizeraga mbere ngo ndetse n'abantu bari barahenebereye mu bibi baravuguruwe kandi bamwe muri bo bamaze imyaka myinshi badakandagirwa ahasengerwa noneho amatorero atandukanye yateranyaga amateraniro yo gusenga mu mpande zitari zimwe z'umujyi kandi hafi ya buri saa sita abacuruzi bahagarikaga imirimo yabo buri saa sita z'amanywa bagateranira hamwe ngo basenge kandi basingize Imana umurimo wa miliyari kimwe n'uw'abagorozi ba mbere
werekezaga ku kwemeza intekerezo z'abantu no gukangura umutimanama aho gukangura amarangamutima gusa. Imana ishimye ko n'umurimo wa Eliya bagiye gusoza nubwo uri umurimo ugoye uzaba nko kugirwa nabi, ariko Imana ishimye ko hari abantu benshi bazakangurwa bagahitamo kujya mu ruhande rw'Imana, bagahitamo kumvira Imana kubera ko ijambo ry'Imana rizashobora gukora ibyo ryatumye. Kwegereza umusozo, ikindi kintu kitabura mu murimo wa Eliya ni ukurenga, kubera ko ijambo ry'Imana itubwira ko icyakora koko abashaka kubaha Imana bagakiranuka by'ukuri abo ngabo bose bazajya barenga. Biyamiyeyi nubwo yigishaga abantu nawe byasoje bamurenganyije, atanarenganyijwe n'abantu bo hanze gusa, ahubwo n'itorero yasengeragamo. Eliya ntabwo Yezebeli ari we wamwirukagaho gusa, ahubwo n'Abayuda nabo bumvaga ari we wabateje ibyago aho kugira ngo bagarukire Imana. Batubwiye mu gitabo cy'intambara ikomeye nyine hamwe twasomaga, batubwiye ngo nyamara ntiyakoraga umurimo we ngo abure guhura n'abamurwanya mu buryo bukomeye. Nk'uko byagendekeye abagorozi ba mbere, ukuri yigishaga ntikwakiriwe neza n'abigisha mu by'iyobokamana bari bazwi na rubanda. Twabonye ko we ntabwo yari azi, ariko abigisha bari bazwi na rubanda, abo bantu ntabwo bakiriye uko kuri. Kandi kubera ko batashoboraga kugushyigikiza inyigisho z'ukuri, batangiye gushaka imigani y'ibihimbano, bashaka imigenzo y'abapadiri akaba ari byo bashaka kubwira abantu. Kandi abo ni abantu tubwiye ngo bo bari abigisha b'ijambo ry'Imana, ariko banze ukuri bashaka guhindura ibitekerezo by'abantu. N'ubu ngubu niko bikimeze, abantu bari mu nzego zakabaye ari izo gukora umurimo w'Imana, ahubwo nibo bahindukira bagashaka ibihimbano aho kugira ngo berereze ijambo ry'Imana. Ariko ijambo ry'Imana nicyo ryamye rukumbi cyemerwaga n'ababwiriza ukuri ko kugaruka k'Umukiza. Intero yabo yari iyi ngo Bibiliya yonyine. Ariko ngo kubera ko ababarwanyaga batari bafite ingingo zibashyigikira, noneho bafashe kujya babagira urw'amenyo no kubakwena, ndetse igihe cyabo amafaranga byose babikoresha ngo basebye abo bantu bari bafite icyaha kimwe, icyo cyaha babashinjaga cyari uko babaga bategereje kugaruka kwa Kristo. Kandi n'ubu ngubu niko bimeze, abantu bakagivuga urw'amenyo nta kosa bakoze rindi, ahubwo kubera ko wenda bubashye Imana mu buryo runaka, kubera ko bafite bahisemo gukurikiza Imana n'amategeko yayo. Ngo uwo musaza wari ufite imvi wari waravuye mu rugo rwe rumuguye neza, akajya hirya no hino akoresheje umutungo we, ava mu mujyi ajya mu wundi, akora ubudatuza, ashyiye abatuye isi umuburo ukomeye werekeye urubanza rwegereje, yangwa guhunuka agafatwa ko ari umwaka, umubeshyi n'umushukanyi udafite ibitekerezo bihamye. Bamwangagurunuka Eliya nawe ngo ahabwe yamwangagurunuka, ijambo ry'Imana ritubwira, ariko nta kindi cyababaga bakoze, ariko babangagurunuka bagafatwa ko ari abaka, ko ari ababeshyi, ibitekerezo byabo bidafite aho bihamye. Kandi n'ubu ngubu niko bizagenda cyane, abazahitamo kuba mu ruhande rwa Eliya, ariko Imana ishimye ko ibyo byose ntacyo byabashaga kumukoraho. Ngo kumusebya, kumubeshya n'ibibi byose bamuregaga byatumye anavugwa nabi n'ibinyamakuru bindi bitari iby'amadini. Noneho byanjye byahereye mu itorero, ntabwo byahereye hanze, byahereye mu bitwaga ko bazi Imana, nibo batangiye kujya bashaka uburyo bafata amafaranga n'impano zabo bakoresha kugira ngo babashe kumukwena, babashe kumugaragaza nabi, maze bituma n'isi itangira kujya imwandika nyine ibintu bibi ahantu hose, kuko n'ubundi byagombaga guhera mu rugo bigahera mu itorero bikagera hanze, nk'uko Samusoni ari Abayuda ari bo bagombaga kumufata bakamuhereza Abafilisiti. Ariko muri uko kuntu bari bari kumugira nabi, yarababajije ikibazo abana b'Imana bakunda kubaza, mbese ni iki twize tutigeze tugitegekwa n'ijambo ry'Imana ko dukwiye kukizera, kandi ryo mugenga wenyine rukumbi wo kwizera kwacu n'ibyo dukora. Igihe babashinjaga babakwena, bababeshyera, babasebya ahantu hose, yabaje ngo nigihe twigeze twizera abantu baba bashingiye kwizera kwabo ku ijambo ry'Imana, kandi ibyo bizeye nubwo ab'isi babigira urw'amenyo, ariko biba bishingiye ku ijambo ry'Imana gusa. Yarakomeje abaza ati, twakoze iki gituma turwanyirizwa mu buryo bukomeye, haba mu bibwirizwa, mu bitangazamakuru, kandi kigatuma mwumva mufite ukuri ko kuduca? Bari baranabakiye no mu matorero yabo, mu mashyikirano ntabwo bari bakize. Abantu bose bari baremeye ubutumwa bwa Biriyamiyeri bageze aho barabaca, babakura mu matorero babaga barimo.
nubwo nta toro yifuzaga gushinga ariko bajyaga bateranya bisaga abadvantiste bari abategereje igihe bari bataramiye isabato ariko bari barabaciye ngo niba turi mu makosa ndabinginze ni gutwereka ikosa ryacu ariko murabona ibintu nyine bigenda byisubiramo byisubiramo mutwereke ko turi mu makosa mubikwiye mu ijambo ry'Imana mwatugize urw'amenyo bihagije ariko ibyo ntibizigera biduca intege ngo twumve ko turi mu makosa ijambo ry'Imana ryonyine ni ryo rishobora guhindura imitekerereze yacu imyanzuro twafashe twayifashe tubyitemo kandi dusenga nk'uko twabonye igihamya mu byanditswe byera amen Imana natwe idushoboze kugira ngo imyanzuro yose dufata y'ubuzima bwacu tujye tuyifata tubyihitiyemo kandi dusenga twabonye igihamya mu byanditswe byera kandi tubikomere nubwo abantu batubwira urw'amenyo meza ngo nubwo mwaduseka icyo mwakora cyose ntabwo bizigera biduca intege ngo duhinduke oya ahubwo ijambo ry'Imana ibyo twubakiyeho kandi imyanzuro twafashe twayifashe tuyihitiyemo dusenga kandi twabonye igihamya mu byanditswe byera ngo maze rero bamaze kubona ko nta kintu bakora ngo bakitekeshe nta n'aho babikura ngo abarwanyaga izo nyigisho baharaniye guca intege gahunda yo gusesengura no gucukumbura iby'iyo ngingo bakoresheje kwigisha ko ubuhanuzi bwa Kristo ikimenyetso noneho batangira kujya bigisha ntirega ntimukirwe mubicukumbura n'ibigihacu bizabibandikira mwigisho n'ibigiha bizagenda byashyizweho ikimenyetso ntabwo igihe kiragera ni uko nguko batanze umuti w'ikibazo bagati ntabwo tukabona ikibarwanya mu ijambo ry'Imana ryoga niho biri umwanzuro wabifashe bakuye mu ijambo ry'Imana reka noneho tubabwiye yuko ubuhanuzi nyine bwashyizweho ikimenyetso nyamara ntabwo bwari bwashyizweho ikimenyetso ko ibyo bavugaga babikoraga mu ijambo ry'Imana barangije rero noneho bifuza kumwica kandi niyo maherezo ngo uwazanye ibibi byose ntiyashatse gusa gukoma mu nkokora impinduka zaterwaga n'ubutumwa bwo kugaruka kwa Kristo ahubwo yashatse kurimbura burundu intumwa yabuvugaga ubwayo nuko ko na Eliya bashatse kumwica yaze yarambwiye ati ejo nk'iki gihe ubugingo bwawe ntibuhwanye na bwa bundi bw'aba bantu wamaze kwica Imana zizabimpo ejo ntizabimuhwanye niwe ntizari zihari ariko Imana yarinze umugaragu wayo uko Imana yarinze umugaragu wayo Eliya niko n'iki gihe igihe bari bashatse kurimbura mireri wavugaga ijambo ry'Imana Imana yaramurinze ngo mireri yatumye ukuri kwa Bibiliya guhinduka ukuri guhindura byinshi mu mitima y'abamwumvaga agacyaha ibyaha byabo kandi akababuza amahoro mu kumva bihagije ndetse amagambo ye yeruye kandi adakebakeba yatumaga bamwanga nawe yari afite ubutumwa bukomeye bwo gucyaha icyaha kandi akabuvuga mu buryo adakebakeba maze abantu bakamwanga ngo kurwanya ubutumwa bwe kwakozwe n'abagize itorero byatumaga rubanda rugufi rushaho guhaba ngo abagize itorero ni bo bamurwanyaga maze abanzi ba miyeri batangira kumugambanira ngo ubwo ari buve mu materaniro baze kumwica baragambanye tumufate agisohoka amaze mbese ni nko kumucira igico akimara kwigisha cyo tumufate ariko ijambo ry'Imana yatubwiye ngo ariko abamarayika bera bari bari muri iyo mbaga y'abantu maze umwe muri bo wari wafashe ishusho y'umuntu afata umugaragu w'Imana ukuboko amusohokana amahoro mu mbaga y'abo bantu bari barakaye amen satani n'abakozi be bakozwe n'isoni mu mugambi wabo Imana ifite inzira nyinshi zo kurengera abantu bayo tutaziho n'ikintu na kimwe ngo muri iyo mbaga ijya abantu bari bamaze kwanza yuko bari bumwice gisoza amateraniro ariko ngo muri iyo mbaga yari harimo abamarayika abantu batashaka kubona besha amaso ariko hari hari umwe wafashe ishusho y'umuntu umuntu ari kumubona akagira ngo ni umuntu ariko Imana ishimwe yuko marayika w'Uwiteka abambisha amahema yo kugota abamwubaha akabakiza uyu muntu yasohokanye buriya miyeri aramukiza amukura aho hantu ikindi kintu buriya miyeri yagize gucika intege nk'uko byabaye kuri Eliya yagize gucika intege yisengera ati Mana mfasha nipfiye n'uwo ntacyo narushaga abandi ariko muri uko gucika intege Imana yaramukomeje iraza imuha ibiryo ararya irangije iramubwira ati ntabwo uzapfa ahubwo genda ushyireho abazakomeza umurimo wawe ntabwo ugomba kumanuka ngo ujye mu mva ahubwo ugomba kuzamuka buriya miyeri nawe yagize gucika intege no kubabara igihe ibyo bari bategereje igihe ibyiringiro bye yari yategereje bitasohoye nk'uko mwabyisomera mu nyandiko z'ibanze twifashe 184 muri Mariya ariko nawe ntabwo Imana yamuretse nubwo abantu ba ko yari amaze gusaza bari basigaye bamubana nyine
batumye atizera isabato ariko Imana ntabwo yahetse umugaragu wayo yavuze ko ibyo ngibyo izabibaza abo bantu kandi Mireye nawe Imana imubikiye ubugingo bukoraho Imana bombi yababereye inkomezi kandi nk'uko twabibonye ntabwo kuba Miriya Mireye atarazamuye ngo ajye mu ijuru ari igihombo yagire cyangwa ari feyira ahubwo kuba afite ubwami bw'Imana ibyo ngibyo birahagije amaherezo yabo bombi ni intsinzi Eliya yagize intsinzi yo kuzamuka mu magare yo mu ijuru y'umuyaga akagenda mu ijuru ariko Mireye nawe yagize amaherezo meza intsinzi amaherezo yo gupfa upfiriye mu mwanya haleluya ijambo ry'Imana yavuga muri Zaburi 116:15 ngo urupfu rw'abakunzi be ni urw'igiciro cyinshi mu maso y'Uwiteka maze ijambo ry'Imana ikavuga mu Byahishuwe 14 ngo numva ijwi rivugira mu ijuru rimbwira riti andika uti uhereye none hahirwa abapfa bapfira mu mwami wacu umwuka nawe ati yee ngo baruke imihati yabo kuko imirimo yabo ijyanye nabo ibakurikiye amen ijambo ry'imana riravuga mu migani ngo ariko umukiranutsi afite ubuhungiro ndetse no mu rupfu rwe amen imana ntabwo ijya ireka abantu niyo umuntu w'imana apfuye abaruhutse kandi abaruhutse mu by'umubiri icyo azongera gukanguka kubona ni umwami yakunze umwami yategereje iminsi y'ubuzima bwe bwose buriya Mireye yaje gupfa afite imyaka 68 arwaye ariko Imana yabanye na Elisa mvuga ko Elisa nawe yapfuye yari umuntu w'Imana ariko yapfuye kubera uburwayi nawe ariko ngo Elisa mu minsi ye yo kubabara y'uburwayi iminsi yo gucika intege ngo yakomeje gukomezwa n'amagambo nuko ngo yabonye ko bamarayika benshi bari bamugose igihe yari ari idotani igihe bari baje kumurimbura ngo n'igihe yari arwaye yari afite ibyiringiro by'uko abo bamarayika bamuri iruhande yari afite ibyiringiro by'uko atari wenyine na buriya Mireye mu gihe cy'uburwayi bwe buheruka yari afite ibyiringiro by'uko mu yizeye kuko yari yamaze gusangirwa ko atakije nyine icyo gihe ariko yari azi ko rwose umwami Imana ari bugufi kandi umurimo Imana ashaka kumukoresha wo guteguriza abantu urubanza wageze ku ntsinzi kubera ko abantu barakanguwe umurimo ubutumwa bwa Mareko wa mbere buravuga bukirwa abantu bose rero mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa haranditse ngo mu bihe byose Satani yakomeje kurenganya ubwoko bw'Imana yarabatoteje kandi arabica nyamara mu gupfa kwabo bahindutse abanesha izina ry'Imana rihabwa icyubahiro ntabwo gupfa k'umuntu w'Imana biba bivuze ngo aratsinzwe oya ahubwo umuntu wese upfuye apfiriye mu mwami uwo muntu abanesheje kandi ni agahe gatoya azagira ngo ni nk'ibitotsi kari hagati y'uko gusinzira no guhabwa ikamba ry'ubugingo ryasezeranye abayikunda abo bantu bagiye bapfa babaye abahamya b'imbaraga y'urusha Satani ubushobozi abantu bari bashobora gutoteza no kwicumira umubiri wacu ushobora gupfa rwose ariko ntibashobora gukora ku bugingo buhishanywe na Kristo mu Mana oya Herode yategetse ko Yohana bamuca igihanga ariko ubugingo bwe bwari bishanywe na Kristo mu Mana nta muntu wabashaga kubukoraho igihe ibyago byateraga Yobu Imana yavuze ngo ubugingo bwe oya ubugingo bwanyu bw'Imana wishanye b'Imana bishanywe na Kristo ku Mana ubwo ngubwo nubwo bapfa no mu rupfu baba bahindutse abanyeshi nubwo byagenda gute no mu byago Imana ni nziza no mu burwayi Imana ibihari kandi abamarayika babanye na Elisa ari mu murimo w'Imana akiri muzima afite imbaraga abo bamarayika nibo babanye nawe no mu burwayi bakemera ko nubwo umubiri waremba dufite ibyiringiro by'uko hari igihe uyu mubiri upfa uzambikwa kudapfa ngo abantu bashobora gufungirana abagabo n'abagore mu nzu y'imbohe ariko ntibashobora kuboha umwuka w'Imana turimo mbese twebwe twagira ubwoba mbese niko duhamagarirwa natwe umurimo ukomeye twagira ubwoba ko Imana izatureka mu ntambara ikomeye batubaza ibibazo niba igisubizo cyabyo ari oya natwe tujye twibwira ngo oya natwe Imana ntabwo izatureka haranditse ngo mbese muri iyi saha y'ibigeragezo Uwiteka azibagirwa ubwoko bwe mu gihe abantu bazaba bahagurutse bashaka kubarimbura abahisemo gukorera Imana abahisemo guhaguruka mu mwuka n'imbaraga bye yabo bagakora umurimo usoza baratubaza ese Imana izabibagirwa reka turebe mbese yigeze yibagirwa Nowa wakiranukaga igihe abantu ba mbere y'umwuzure bacirwagaho iteka mutubize Imana yibagiwe Nowa nawe yarimbukanye n'abantu ba mbere y'umwuzure batubashye Imana baciweho iteka mbese Imana yigeze yibagirwa Nowa wakiranukaga igihe abantu ba mbere y'umwuzure bacirwagaho iteka mbese yigeze yibagirwa Loti
ubwo umuriro wamanukaga mu ijuru ugakongora abaturage bo mu miti yo mu bibaya Imana yibagiwe Loti harya Loti nawe yarimbukanye n'abanyabyaha oya Imana ntabwo ariko yabigenje ahubwo yohereje marayika wabo aramubwira ngo hunga udapfa aramusohokana mbese Imana yibagiye Yozefu ubwo yari azengutswe n'abasenga ibigirwamana bo muri Egiputa iramureka aba mu bwihebe no mu bwivunge oya Imana yabanye nawe ikomeza kumubera Imana Imana yabaye Imana ye ari mu rugo rwa se yakomeje no kumubera Imana muri Egiputa mbese Imana yibagiwe Eliya ubwo yaterwaga ubwoba n'indahiro ya Yezebeli kubw'urupfu rw'abahanuzi ba Bali Imana yaretse Eliya amaraso ye yivanga n'aba bantu baturaga Imana Imana ntabwo yamuretse ahubwo yamuhembye kuzamurwa yamuhembye igitangaza cyo kujya mu ijuru adapfuye mbese yibagiwe Yeremiya ubwo yari afungiye mu mwobo muremure mu mwijima ntabwo Imana yamwibagiwe ahubwo yohereje umuntu amukura muri urwo rwobo mbese Imana yibagiwe abasore batatu bakiranuka bari bajugunye mu itanura ry'umuriro ugurumana Imana yayibagiwe oya ntabwo yabibagiwe ahubwo umwami yagiye kubona abantu wakanye arasa n'umwana w'Imana mbese yibagiwe Daniyeli ari mu rwobo rw'intare oya ahubwo Daniyeli nyuma yaravuze ngo Imana yohereje marayika wayo abumva iminwa y'intare ntacyo zantwaye kubera ko nagaragaye imbere yayo ntacyo nayicumuyeho nawe nyagasanye ntacyo nagucumuyeho Imana ntabwo izigera itwibagira nibyo ukuri ko Eliya w'itishubi Imana yashimye ko ajya mu ijuru adapfuye nibyo ukuri ko Eliya Yohana umubatiza Imana yashimye yuko amaraso ye yaba igihamye cy'uko cy'umurimo yakoze nibyo ukuri koko William Mary Imana yaremeye arapfa kubera uburwayi kandi ibyo byose bizigaragaza muri iyi minsi ya nyuma hari aho Imana izemera ko basinzira hari aho Imana izemera yuko amaraso yabo bayahamisha baneshesha nyine amaraso yabo ntibatinye n'urupfu hari n'abazabona umwami Imana ugiye kugaruka ku icuru ari bazima bakazamuka bagasinzira ariko abo bose ntawufite icyo arusha undi kubera ko abo bose ntakizabonekeza nko kubona umwami wabo kandi bose ni igihe gito cyane bakabona umwami kandi bose nta n'umwe wapfuye wivovora nta n'umwe wapfuye avuga ati Imana urandenganyije ahubwo ngo babonaga ko ari iby'agaciro gusangira imibabaro na Kristo kandi nk'uko babidusomye ngo nta mpano irenze iyo ngiyo yo kwemererwa gusangira imibabaro n'umwami wacu reka rero natwe dukomere mu Mana duhitemo Imana n'icyo duhamagariye kandi amaherezo tuzanesha nk'uko yabisezeranye natwe dufite inshingano muri iyi minsi natwe turi mu bihe nk'ibyo wiramye yari ari ibihe byo kwanga Imana ibihe byo gukunda icyaha no kwirengagiza ijambo ryayo kandi aya magambo niyo ngiye gusoreza mbasomera mwuka w'ubuhanuzi aravuga ngo kwamamaza inkuru yo kugaruka kwa Kristo muri iki gihe byari bikwiye kuba inkuru nziza itera umunezero nk'uko byagenze igihe iyo nkuru yavugaga n'abamarayika bayibwira abasumba b'i Betelehemu natwe byakaba bitubera inkuru idutera umunezero nk'uko biriyamumeri ngo kubitekereza byamuteye ibyishimo byinshi ngo abakunda umukiza by'ukuri nta kindi bari bakwiriye gukora uretse kwakirana ibyishimo ubutumwa bushingiye ku ijambo ry'Imana babwira ko uw'ibyiringiro byabo by'ubugingo buhoraho bishingiyeho agiye kugaruka haleluya atazanywe no gutukwa gusuzugurwa no kwangwa nk'uko byagenze ubwo yazaga mbere ahubwo azaza afite ububasha n'ikuzo aje gucungura abantu be izina ryayo ry'Imana rihabwa icyubahiro umunsi w'Uwiteka ugiye uregereje kandi abantu bahisemo gukurikira Imana igiye kubarasira nk'izuba ryo gukiranuka rifite gukiza mu mababa yayo rero ngo abakunda umukiza ni iki cyakabaye gituma tugira ibyishimo yuko uw'ibyiringiro byacu bishingiyeho agiye kugaruka ataje gutukwa ataje gusuzugurwa ataje kwanga ahubwo azaza afite ububasha n'ikuzo aje gucungura abantu abadakunda umukiza nibo bifuza ko atazi nta kindi gihamye kidashidikanywaho cyabaho kigaragaza ko amatorero yitandukanye n'Imana cyaruta uburakari n'ubugome bwabyukijwe n'ubutumwa bwoherejwe n'Imana abantu umuntu uzabona adashaka ko Kristo aza wumva nyine agifite ibintu byinshi yikundiye ibintu nuko adakunda umukiza ariko abamukunda dukwiye kugira ibyiringiro kandi ijambo ry'Imana yatubwiye ngo ufite ibyo byiringiro yibonese nk'uko uwo nguwo aboneye rero ijambo ry'Imana ritubwira muri Yakobo 5:17 ngo dore Eliya yari umuntu umeze nkatwe
ntabwo bari bose tumaze kubona ari uko ikindi kintu bari bafite bari abanyantege nke babashaga gukora ibyaha bari nk'uko twese tumeze ariko ikintu bakoze bemeye yuko umwuka w'imana aza muri umwuka w'imana bemeza ibyaha umwuka w'imana arabahindura umwuka w'imana arabeza ijambo ry'imana ribabera umunezero kristo ababera inshuti maze bakora ibyo babashe gukora rero Eliya yari umuntu umeze nkatwe umwuka wakoresheje Eliya w'ikishubi agakoresha Yohana umubatiza agakoresha William Yeri natwifuza kudukoresha ndetse turamwemereye njyewe ubwanjye ndamwemereye biteza ko namwe mumwemereye imana iduhe umugisha iduhane umugisha kandi tuvuge ngo maranata kubera ko tutari mu bo kuzahunga kuboneka k'umwana w'imana ahubwo ko tumukunda ko tumutegereje ko dufite ibyiringiro by'uko agiye kuboneka maze tukabana nawe imana iduhane umugisha imana itugirire neza kandi igiye kwitegura ubwami bwayo twemere gukoreshwa nayo twemere guhindurwa nayo kandi kubw'ubuntu bwayo itwuze umwuka wera kugira ngo mu minsi mike mu gihe gito cyane tuzabashe kubona umwami wacu amaso ku maso imana iduhane umugisha mu izina rya Yesu amen reka dusenge turagushimiye data twese kubw'umubyeyi mwiza udukunda turagushimiye ko data udukunda buri wese ku giti cye turagushimiye ko utwitayeho wowe uzi ibibera mu mutima wa buri muntu kandi kubw'ibyo ugena umugambi ugena uburyo uzagera ku mutima wa buri muntu wagennye uburyo bwo kugera ku mutima wa William Mireri watangiye rwose atizana ibyanditswe byawe ariko wamugezeho uramuhindura umugira umugabo utangaje umugabo uhagarariye ukuri akavuga nta mususu akavuga akomeje aburira abantu abateguriza urubanza rwari rugiye gusohora mwami wakoreye ibyo ngibyo William Mireri ijambo ryo tubwira ko utarobanura ku butoni ahubwo natwe turadukunda ndakwinze kugira ngo buri mwana wawe wese uri hano kuko wateguye umugambi wo kugera ku mutima w'umuntu byatugere ku mutima wacu ndakwinginze kandi turinde ko twakibera inkomyi ahubwo natwe turakwemereye ubwo utugendera mwami ujye gukingura imitima yacu uduhindure utwuze umwuka wawe wera udukoreshe muri iki gihe giheruka amateka y'isi kandi data ubwo dufite ibyiringiro byo kuzakubona reka byo kubyiringiro by'ubusa ahubwo ujye kwiboneza nk'uko uboneye maze mu minsi mike mu gitondo cy'umuzuko ubwo abapfuye muri wowe bazazuka natwe tugahindurwa tuzakubone kandi tubane nawe iteka ryose ubuntu bwawe bwinshi bubane natwe urukundo rwawe rudutwikire ujyeho guhitamo kuba mu ruhande rwawe uko byagenda kose kandi ijambo ryawe ryihindukire umunezero kristo atubere inshuti inshuti nziza y'ubuzima bwose ubuntu bwawe byose byo twizeye mu izina rya Yesu amen.